Hanyuma rero ngabo, ubu rero ikintu gihangayikishije Dagari no gutinya kujya muri groupe ya Police FC. Groupe mvuga ni team arimo aravugaho ubwambuzi. Umukinnyi witwa Byiringiro Lague, abakinnyi ba Polisi barimo baramuhiga, abakinnyi bagenzi be n'undi umwe badakinana ariko ukina mu ikipe y'igihugu, bakinanye no mu ikipe y'igihugu, banakinanye muri APR. Muti bimeze bite? Byiringiro Lague ageze i Kigali, ntabwo nk'uko abandi bantu babizi, umukinnyi ubundi iyo umuhaye amafaranga, ikintu cya mbere yitabira ni uguhita agura imodoka. Byiringiro Lague ageze muri Polisi ntabwo yaguze imodoka. Byiringiro Lague yakodesheje imodoka ya Muhajiri. Buriya Muhajiri agira kampani igira amamodoka menshi. Buriya Menshi. Muhajiri agira niyo business Muhajiri ni umukire. hanze yo gukina umupira w'amaguru. Muhajiri agura amamodoka akayashyira mu makampani yo gukodesha. Byiringiro Lague yaragiye akodesha Muhajiri, akodesha imodoka kuri Muhajiri. None ngo nta kumwishyura ni ibibazo. Hari ubwa mbere ngo yatangiye amwishyura ngo agomba kumwishyura 500,000 ku kwezi, urumva? Ngo ubwa mbere ngo byatangiye amwishyura neza, ukwezi kwa mbere yamwishyuye neza hakiri kare bigishyushye, yewe ngo amwishyura amezi 2 icyarimwe. Ariko kuko ngo Lague yakodesha imodoka ya Muhajiri mu kwezi kwa 12. Akigera ina. Akigera ino. Ese si inshuti? Ni inshuti magara. Ngo rero bitangira yishyura neza, ariko ngo ubu tuvugana imodoka uyu munsi turi ku itariki ya 1, yujuje amezi 2 atamwishyura. Ubwo ni miliyoni amurimo. Aracyayikoresha se cyangwa yarayisubije? Ntayo yasubije, arayifite kuba bafitanye amasezerano y'umwaka. Ayikodesha angahe? 500,000 ku kwezi. Hashize amezi? Hashize uyu munsi huzuye amezi 2 atamwishyura. Ubwo ni ukuvuga ngo amurimo miliyoni. Abandi bakinnyi ba Polisi babiri harimo, ibaze kuba Byiringiro Lague waguzwe miliyoni 45 akaba ahembwa miliyoni 2.5. Baravugana se? Afite baravugana, ariko ngo bageze kuri level bavuga ngo tuzamucungira ku kibuga cy'imyitozo azagarukira. Nawe ntaza akarwara. Nawe akaburirwa irengero. Ibaze, nari ndimo babwira Lague waguzwe miliyoni 45 akaba ahabwa salaire ya miliyoni 2 zirenga. Byiringiro Lague ngo afite ideni ry'amafaranga 300,000 umwana witwa Pacifique. Cyo. Ngabo Nziza Pacifique. Uze Pasi ahembwa miliyoni? Hano ubwo disi yaramubeshye. Buriya Pasi ko ari umwana, Pasi ni umwana abantu mutajya mubona ngo muri ameze kuriya. Polisi yose baramukunda. Ni umwana pe, kandi mwiza. Reka mbivuge nubwo nyine aritonda, ari joli, ni umwana. Mpamya ko bwa yanamubeshye, yagiye mu zanaho amanyanga. Urumva? Ashobora kuba yaramubwiye ati Oya, "Ntayo yaramubwiye mfite ngo nibahembwa, ko Polisi ihemba ku itariki 24. Pasi afite 24. Nibahembwa, oya, Lague na Pasi bari mu myaka imwe, urumva? Rero ati niduhembwa jyewe. Ngo iki? Ngo Lague na Pasi mu myaka imwe? Lague aramubyaye. Oya, kereka niba Lague yarabeshye imyaka. Lague ni mukuru. Lague na Pasi bari mu Ntabwo ni myaka imwe. makumyabiri ni Ni barangana bose nabo muri 2000. Lague nawe ni 24. Kanyizo, yaramubwiye ati 24 z'uku kwezi, ejo bundi ni mu minsi ingahe? Mu minsi nk'icyumweru kimwe. Bahembwe ejo bundi, nibyo ndi kuvuga ngo iyo ahembwe niho bino bintu bitangira kuvuga. Mu cyumweru kimwe gishize, mbere yuko bahembwa, yamuguje amafaranga 300,000, ariko babikora mu ibanga. Pasi nta muntu yabibwiye, nta n'umuntu agishije inama. Lague ahembwa aburirwa irengero. Aburiwe irengero, Pasi atangira kubivuga, atangira kubwira bagenzi be ati ariko rero Lague jyewe ndabona arimo abura kandi nta mafaranga yanjye afite. Bati ye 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 ye. Basanga Ati bose. Nawe. Undi mukinnyi Byiringiro Lague afitiye amafaranga ni uwitwa Christian Ishimwe, myugariro, wamufitiye amafaranga 200,000. Wowe ntacyo wa Pacifique arambabaye. Ayo mafaranga yose hamwe aragenda akafunga miliyoni n'igice afitiye abantu muri Polisi. Udashyizemo amwe ya Muhajiri. Miliyoni Nayo ya irimo. Muhajiri, 300 ya Pasi na 200 ya Christian. Mu bo bakinana. Mu bo bakinana. Akagira miliyoni n'igice yindi ya Mutsinzi Ange. Mutsinzi Ange yaramuha ejo bundi aza mu Mavubi, yaramuhigahize, yatumaga inshuti n'abavandimwe ati munshakishirize Lague, ndamuhamagara ntanyitabe, mumubwire ko agomba kumpa amafaranga yanjye. Ubu yasize hari n'umuntu abwiye ati basi niyemera kunyishyura azayampera uyu. Ati nta kibazo, njye si ngombwa ko ayampa. Azayaheriri. Yashwe siwe. Umuntu witwa Byiringiro Lague telefone yashyizeho code. Ntiwahamagara. Twanagerageje kumuhamagara ngo turebe ko yagira icyo abivugaho, dusanga karataruka, call ended, kwa kuta. Gahita kavamo. Abashyizemo amakode. Byiringiro nge naribaje ku munsi w'ejo bundi kuri Eid Fitri, ni kuki adahari? Nta nubwo ari kuri benshi. Yari amaze iminsi akina, ariko nabwo byo gukina ntatange umusaruro mu kibuga. Ariko noneho ntanahari, ntari suspendu, ntiyavunitse. Naje kumenya amakuru y'uko ngo imyitozo ya nyuma ari nabwo umutoza Mashami Vincent afata abakinnyi 20 bajya muri hoteli gukora nyine Rokari. Rokari. Ubu ni ukuvuga ngo bafata ku myitozo ya nyuma. Ntiyarahari. Yatanze impamvu ko arwaye. Arwaye iki? Umutwe. Akaba ariyo mpamvu ataje muri iyo myitozo ya nyuma. Buriya polisi yari yahembye uko ihembera igihe iminsi yari yabanje. Hanyuma Ariko ibyo bikaba bitabaye bwa mbere. Si ubwa mbere. Ndibuze kubihuza n'ibyo kuri match ya polisi, nako ya Bugesera. Icyabaye rero ni uko Nyuma ya Rutsiro bakinnye niyihe? Reba bicekingi. Mu gihe rero avuze ko arwaye umutwe, hari kuri social media, nicyo kintu gikunda yaburiye. Warwara umutwe ukanywa ibinini bisanzwe ugakira, ariko muri ibyo bihe mbere yaho na nyuma yaho bahise hari amafoto yagiye ahise ajya hanze Ku wa ari mu kabari. gatandatu mu ijoro, abantu bari ahantu bita mu Giporoso, hari ahantu Hasakaje ibyatsi. Hafi ya gare, hakurya ya gare gatoya, urahabona hano. Yego, munsi gato. Reka da, kandi Frame aherutseyo. Ntuze. Oluwombo. Oya, ariko kugira ngo inkuru yuzure nta kundi ntiyamo. Urahazi? Ndahazi. Ndahazi. Kuko ntabwo Ni imbere ya ni inkuru gare. ntabwo turi kwamamaza. Gare ya Remera. Byiringiro Lague mu ijoro ryo kuwa gatandatu yahagaragaye ari kumwe n'umukobwa witwa Sherina Dor, ari kumwe n'umuhungu witwa Semuhungu. Harya buriya aho wavuga ko ari umukobwa, ariko ni umuhungu uko bigaragara. Ntabwo ari umumama, ni umukobwa nkuko Ah, mukomeze, mukomeze. Urumva? Kandi yari yasibye imyitozo avuga ko arwaye umutwe. Arwaye umutwe, ngo yumva amerewe nabi. Ngo umutwe wa wundi w'igikatu. Ibyo byatumye Mashami Vincent atamwarinya muri lisite y'abakinnyi bakoreshejwe ku mukino ikipe ya Police Football Club yakinnye kuri iki cyumweru, banatsinzwe n'ikipe ya Kiyovu Sport. Reka ngusubize inyuma rero. Polisi FC yakinnye na Bugesera, n'ibyo twavuga mu kanya gato, inayitsinda kimwe cya Ani Elijah. Ubundi ntabwo byajyaga bibaho ko Bugesera itsinda Ariko ubwo na Polisi. utarasubira inyuma, aho hantu yahagaragaye akora iki? Icyo bita sunda paka wansi. Mu Kinyarwanda? Byina umanuka ugere hasi. No mu mafoto, hari amafoto yakwirakwiye. Iby'umutwe. Hari amafoto tutashyira kuri TV na YouTube kugira ngo wenda ntabwo twayabereka, ariko yagiye hanze yaragaragaye. Oya, abantu Niwe bakoresha wayishyiriyeho. Abantu, oya, Snapchat Oya, ya Semuhungu. Semuhungu niwe watereseho yerekana uko situation imeze. Kuko urumva baba bahostinze. Kandi we Noneho nta Semuhungu uzi urwego yabigejejeho. Semuhungu we Snapchat ye hari uburyo bayigira, icyo bita Snapchat Premium. Ntuza amavideo ye nta nubwo amara amasaha 24 gusa, ashobora kumaraho n'iminsi 2. Mu ijoro ryakeye byari bikiriho. We waba ari kwikorera akazi bisanzwe. Cyane, ni ukwamamaza. Ni ukwamamaza, Utubari niko kazi ke. ibisanzwe. Byiringiro Lague rero yagaragaye ari kumwe nabo, arimo anywa icyo kunywa cyo mu mukebe. Kugira ngo nawe abyumve ko twabibonye. Yari afite icyo kunywa cyo mu mukebe agifatishije serviette. Ah, ibyo byo narabyumvise, ngo nibyo bye. Icyo bita canette, utucanette uratubona? Ndatubona Icyo rwose. kunywa yari arimo anywa, yari agifatishijeho serviette. Reka ngusubize inyuma rero. Gitangirwa na E. Ku munsi ekipe ya polisi Na X. Wari ukomeje. Narimo nakomeza mvuga nti reka ngusubize inyuma kuri match ya Polisi FC yakinagaho n'ikipe ya Bugesera, Bugesera iganatsindwa pe hari Bugesera. Polisi yaratsinze, ariko Lague ntabwo yari ahari nabwo. Buriya nabwo yabwiye coaching staff ko arwaye malariya, ngo anophèle yaramurumye imuteramo amagi cyangwa se amaraso ya malariya, ahita yirwara. Yari arimo yivura. Ariko nabwo nabivuze ni social media zizadukorera. Uwo bavuga mu kanya gato yahise amudarapa, nabwo bari kumwe mu kabari yari yahostinzemo. Inde? Semuhungu. Muri babiri? Semuhungu. Semuhungu. Yego. Jamani, ahubwo birabibyuye. Ni ukuvuga ngo aritabira, ayitabira muri ako kabari cyangwa se nta n'ikibazo, n'uburenganzira bwe, ariko ntiyitabire imyitozo, akabeshya indwara. Bibaye match ebyiri. Match ebyiri. Ibyo rero Oya, reka turabyoroshye. Ni ukuvuga ngo match ya mbere ya international break na match ya nyuma ya international break. Aho rwose. Ni ukuvuga ngo ahembwe miliyoni 2.5, nta kazi yakoreye polisi muri uku kwezi turangije. Niko bimeze. Arwaye ibyumweru 3, abyinnye ibyumweru 3. Oya, ari nabyo ni indwara ariko. Cyane, ni impano. Iyo ariko twarababuriye bamugura. Uracyakomeza. Nari ngikomeza. Hari ibindi ntajyamo kuko akigera no mu Rwanda hari abantu ndi bugire privé yagendaga ahamagara ari kumwe n'aba mu masaha 8 z'ijoro, ukabona aguhamagaye, kumva ari kumwe n'aba DJ mu hano muri Kigali, kandi akaguhamagara nta kintu ajya kukubwira, ahubwo wenda ari akantu kari mu mutwe we bisanzwe, ati: "Ino nimero ko nyifite, ntitwahamagara uyu muntu?" Byereka. Kandi ubwo mu gitondo hari imyitozo, hari match ya Polisi. Ni ukuvuga ngo ni umukinnyi kugera kuri uno munota Polisi yamuguze mu kwezi kwa mbere, ari umukinnyi uje kwifasha, iranamuhenda, reka mbyite gutya. Hakaba n'umwana uracyakomeje. Arayihenda. Arayihenda, ariko kugera kuri uno munota ku kigero cya Bivugwa ko yaguzwe miliyoni 45 N'eshanu. akaba ahembwa miliyoni 2.5. Byiringiro Lague Ntari kubafasha. Ntabwo arimo afasha Polisi, kandi nta nubwo abyiteguye no kubikosora. Nanjye gushyira kuri pourcentage ngo kangahe, ngo ku ijana, ngo akomeze kuri, ntabwo ari kubafasha. Mashami ni uko arenzaho, ejo bundi agenda namwatse televiziyo arambwira. Ejo bundi numvise Tadeyo arimo avuga ngo ni inshuti yanjye bisanzwe, ngo yari nagiye kumwirebera ku kibuga cy'indege. Ntabwo n'Imana yafashe yamufashije rwose. Inshuti yawe, Ntamusinyishe. inshuti yawe bisanzwe, Perezida Tadeyo, wagize amahirwe ntiwayisinyisha, nawe ubundi Ibi nibyo biri wari ko kumworohera. uba ururirimbye. Gusa Rayon sinzi ko bari kumworohera, nabo hari pressure bagukiraho ubwabo. Arewe. Ngewe Uburyo asinye se hano nta naravuze wundi nti urimo nawe byayoberanye. Ariko turabikomoza.